Turapfuye mwana wa, birarangiye. Noneho afite n'amafaranga. Burasa arayafite, ari hano ari kuzunguza inyanya n'ubuntu bw'ububiringanya bungahe. Sha, ibyo bireke bivemo, ni igihano yamuhaye kugira ngo noneho azamwemerera kubikora. Nta makuru we bari baguha. Uzi ko ariyo mpamvu arambwiye ngo ko ndi muri iki gihano ni wowe, ariko Mama, uzi ko aribyo? Mama, yazanyica. Njyewe ibyo si ikibazo. Ku mugani we namara kumenya ko njye na twamubeshye, natwe twafashe nabi me. Twarambwiye ngo umwana wo mu baturanyi. Kandi mwaramubwiye ngo muze kwiga imirimo iwanjye. Uri mwene nde? None ko basi umuntu yayizeye Ivy ko ari buzaduhuza na nyina, namara kumenya ko twamubeshye akamenya. Ivy ni umwe na nyina, ntacyo azabamarira. Mwanyihakanye mu majyepfo, nzabihakana amajyaruguru. Oya mama, ntuzatwihakane. Turi abakobwa bawe kugeza isi irangiye. Ni ukuri ko Imana ishobora byose. Muza kwiga. Mpereza telefone yanjye. Ubwenge buza. Mpereza telefone yanjye. Bizareba. Bizareba. Bizi ntawe uri muri iyi nzu. Bizi ntawe uri muri iyi nzu. Hey. So Bizi njye nzajya musohoka inyuma nzamumurizo wiwe. Yagiye. Ntabwo nzi aho yagiye. Si abantu bano bose, yaba Nana yaba Bizi, buri wese arifata akagenda. Kuki bagenda? Ariko Bizi we n'umwihariko. Bizi n'umwihariko. None kuki agenda utazi aho yagiye? Uzi yagiye hehe? Uzi yahuye n'ibiki? Bamenyereye inaha. Nzakontorora umuntu mukuru mama. Izo ziri mu nshingano zawe. Shana, umwana mwiza we yaranagukunze cyane nyine, mba mbona akwishimira mubanye neza. Hanze ndaje. Ese koko Bizi ibi bintu azabishobora? Turabizi neza ko mama wa Nana akunda Bizi, gusa Bizi we yikundira Nyambo. Ese koko ibi bintu bizashoboka bite ko Bizi azakunda umwana na nyina? None se buriya icyiza si uko Bizi yabwira Nana ko nyina amukunda cyane, bityo Nana akamenya uwo yirinda? None se byaba byiza ko Bizi yakwikundira Nana, akava mu rugo kwa ba Nana akigendera? Nibyo byaba byiza? Ni iyihe nama wagira Bizi ukomeje kwishora mu ibi bintu? Ese Bizi akwigisha iki? Gusa nanone ubu ngubu tuvugana, Nana amaze kubwira Bizi ko amukunda, ikintu kikwereka ko Nana akunda Bizi bya nyabyo. Gusa nubwo Bizi bisa n'aho akundwa n'abantu babiri, umwana na nyina, kandi akaba abizi ndetse akaba agiye no kubihisha igihe kirekire. Ese uri Bizi hano ngaha wakora iki? Ni iyihe nama wagira Bizi kugira ngo ibi bintu abivemo? Urumvikana ko twageze muri cya kiganiro gihuriramo abakunzi b'iyi filime Amaraso Yanjye, ubundi tukaganira, abantu bose bakishyira mu mwanya w'abakinnyi b'iyi filime, ubundi tukaza tugatanga ibitekerezo. Njye nk'ibisanzwe nitwa The Brown. Buri muntu wese muhaye ikaze muri iki kiganiro. Ikindi gusa gukora subscribe and like kugira ngo tujye tubana buri munsi. Rero reka tubanzike dukomeze n'ikiganiro. So nk'uko mwabibonye rero, ngira ngo mwabibonye ko Eme yahaye mama we igihano, ndetse kuri ubu ngubu akaba yakigabanyije, ndetse hakaba hari ikindi kintu yasize avuze ko hari ikintu agiye kumuteganyiriza kugira testing koko abone niba yarahindutse. Ese ibi bintu Eme ari gukora nibyo? Umubyeyi agukoshereje wamuha igihano kingana gutya? Ese Eme ari mu makosa? Nihe nama wagira Eme? Akwigisha iki? Ese ibyo akora ubona ari ukuri cyangwa ntabwo ari ukuri? Uri mama Eme se wakwemera ibi bintu, cyangwa se wareka umwana akagendaho kugira ngo uhanwe n'umwana? Niyo nama wagira uyu nguyu, uyu mubyeyi ukomeje guhanwa n'umwana we? So rero iyo case tuyivuyeho, duhite twerekeza kuri case nayo tubona ko ari case izabyara ibindi bintu bitari byiza. Ni case y'umuntu bita Alex. Alex ukundana na Ivy, arabizi neza ko akundana na Eme, na Eme nawe aramukunda, kandi buriya Alex bisa naho aca inyuma Ivy. Ese ibi bintu nabimubwira Ivy azamubabarira? Ese icyiza ni uko yabimubwira, cyangwa se ni uko yakomeza akabimuhisha kugeza ubwo bazabana? Uri Alex ahangaha wakora iki? Igitekerezo cyawe kirakenewe. Ese ni iki wigira kuri Alex? Ni iyihe nama wamugira kugira ngo akomeze yikure muri ibi bintu? Uri Ivi, wakora iki kugira ngo ukomeze ugumane Alex nyuma yo kumva ko yaba yarigeze kugucaho inyuma? Ni iyihe nama wagira iyi couple kugira ngo ikomeze ikundane kandi bize gucamo neza? Ibyo ni byo bintu twari twaje kuganiraho nk'iki kiganiro bita Amaraso Yanjye Analyze. Reka tuzongere dusubire. Nitwa The Brown. Ibitekerezo byanyu ndabitegereje, kubera ko mwavuze ko muba mugomba gutanga ibitekerezo kugira ngo filime izaze ivuye mu bitekerezo byanyu, ize muyishimiye kandi ivuye mu bitekerezo byanyu. Tuzongere.